Abakozi b'Iyobokamana TV uyu ni wa mu mama pasiteri twaganiriye aduhamya bw'uburyo yabaye mu kibikira n'ubundi agarutse kuduha igice cya kabiri cyabwo byase. Murakoze cyane ubushize nabahaye ubuhamya ukuntu nabaye mu bikira nkabivamo narangiza ngatangira urugendo rwo gukorera Imana. Rero ngarukanye ikindi kiganiro cya kabiri cyuko urugendo rwakomeje uburyo nasazeho nkasara iminsi 3 nkanahumaho kandi ibyo byose nubwo nabiciyemo Imana yaje kumfasha uyu munsi ndashikamye umurimo w'Imana ndakora Imana nemye nta kibazo. Nyuma yo kuva mu kibikira nabaye umusazi ati ndahuma atariko byose byagiye bikemuka uyu munsi ndakorera Imana. Bakunzi b'Iyobokamana TV kurikira iki kiganiro kirakomeye nawe ntucikwe. Bakunzi b'Iyobokamana TV turabasuhuje ni kwa kundi mumaze gutumenyera ko tugira gutya tukazana umukozi w'Imana maze tukabasha kuganira n'ubu murabona ko twicaranye rero n'umukozi w'Imana n'umukozi w'Imana ntabwo ari mushyitsi ku Iyobokamana TV niyo mpamvu tumugaruye kugira ngo tuganire abafite inama n'impanuro abafite ijambo ry'Imana muri we abafite ibintu byinshi cyane byo kubwira abakunzi Imana cyangwa abakunzi b'umusaraba wa Yesu Kristo ari nayo mpamvu nyine tugenda tumugarura tubone kandi kubifuriza umwaka mushya muhire w'2020 ng'Imana izabakoresha ibyo butwari kurusha ibyo yabakoresheje mbere muzawurye ntuzabarye muzahahe muronke muzahinge mweze nkuko ijambo ry'Imana mu gutegeka kwa 2:28 habivuga ngo umuntu wese ugira umwete wo kumvira Uwiteka akitondera amategeko ye azagira umugisha mu majya no mu maza n'ibindi byose ibyo ngibyo ni by'abapasteri wenda mama pasiteri arivuze kubituramburira kurusha njyewe. Mama pasiteri mwaramutse neza amakuru ni meza turongeye tuguha ikaze ku Iyobokamana TV n'ibyishimo byinshi byo kongera kukwakira. Imana ibaho umugisha nanjye kandi ndanezerewe ndishimye. Murakomeye rero turashima Imana. Muri ministeri yivuga butumwa yanyu biragenda n'umutwaro. Yego bimeze neza ntacyo dushinja umwami ko Imana turinze kandi dushojesheje umwaka amahoro. Duherutse twaje mu bikorwa byo gufasha abatishoboye mwari mwakoze mwabonye byarasize umusaruro mwiza twumviyemo ubuhamya bw'abantu batandukanye nkari nk'umugabo wari hohotera harya yahohoteraga umwana wenda turabitubwiraho gatoya mbere yuko tuza tubanza gukomeza tuganira byagenze neza ngira ngo abantu barabibonye. Yego byabaye ku itariki ya 20 z'uku kwezi kwa 12 twari dufite igikorwa cyo gusangira n'abatishoboye twasangiye nabo twabahaye by'isuku tubaha n'ibyo kunywa n'amata. Rero icy'ingenzi nuko abantu bakiriye Yesu bagarikizwa bakabohoka kandi n'uyu munsi bakaba bakitugana tubagira inama ukabona ko abantu n'ukuri bahindutse. Yego watanze ubuhamya bwavugaga uriya mugabo yari umugabo wanywaga agasinda kibera mu kabari akaza noneho yagera mu rugo umugore yateguye ibyo kurya habura urusenda akamukubita akamuziza urusenda. Iyo ugeze mu rugo iwe hari ahantu urugi rwo muri korodoro yakubisemo isorori yaramuteguriye noneho arangije ahita ayimusubiza ayimukubise kuko atateguye urusenda iragenda ikubita urugi ruraroboka ruracika ndetse hari ku kaboko mwabonye ahafite igisebe gikomere cyuko yaje nabwo yasinze amutera icupa riramukata kuboko. Ariko ubu yarakijijwe arashima Yesu nta kibazo nuko natwe tunezereye Imana ko twabashe kumubwiriza ubutumwa gahinduka. Yego ni ibintu byiza cyane. Hari umuntu ushobora kureba iki kiganiro ari ubwa mbere wenda ababonye birashoboka mwatangira noneho mutwibwira kugira ngo udukurikiye wese amenye uwo tugiye gukomeza tugirana ikiganiro. Murakoze cyane abakurikiye Iyobokamana TV tubahaye ikaze kandi nanjye ndaneze kongera kugaruka. Amazina yanjye banyitana umukobwa Epifani ndi umupasiteri nkora muri Getsimani Ministries. Cya kabiri nzwiho ku izina bahina bakanyita Fani ndi umudamu ndubatse mfite abana 2 b'abahungu n'abandi turera. Yego yewe mu rugo turi umuryango munini ntago nababara ntago wabara abana ngo bamenye. Abapasiteri mu ngo z'abapasiteri nyine birumvikana hakunda kuba abana batishoboye imfubyi mbese abantu nyine barera mugani wawe ati ngewe kubabara n'ibinanyoroheye kuko turi umuryango munini nyine. Ubundi hari abadamu b'abapasiteri usanga rimwe na rimwe banabyivovotera bati ibi bintu rwose ati baba abana baba hano n'ibiki
hari inama ahubwo wabahagira nyine cyangwa bagombye kwinjira mu muhamagaro bari bazi neza yuko bagomba kwemera kuba abagaragu b'abandi, ni ku ijambo ry'Imana rivuga ngo iyo winjiye mu nshingano za gishumba ugomba kwemera kuba umugaragu wabo ushinzwe kuyobora. Ibyo nibyo, ariko burya bikeshi biterwa n'imikurire y'umuntu. Hari umuntu ubaho mu buzima kumva kunze kuba wenyine. Ngewe rero wacu twavutse turi abana beshujize nabivuze, twavutse turi abana 13, undi umwana wa 14, nonse imyaka 8, nakuze tubana n'abantu benshi. Ubwo rero kubera ko byari biri muri gihe n'umugabo twashakanye nawe iwabo bari abantu benshi, none rero bisa nkaho bibaye nk'umuhamagaro uri muri jewe. Niyo ntabonye abantu ntago nimba nezerewe. Kandi buriya Joel najya nkubwire ngo burya abantu n'umugisha, abantu n'umugisha. Kandi buri mwana wese ukwaje mu rugo nukuvuga twega abapasiteri nubwo yaba ari umusaza w'imvi burya tumwita umwana wacu, tumwita umwana wacu. Ariko nubango uhora witeguye amasorori, ntuteka ubarira umubare ufite mu rugo, ahubwo guteka uteganya n'abari buze bari buze. Rero hari ababa badafite aho bacumbika, hari ababa birukanye, hari n'ibintu byinshi bigiye bitandukanye, ubuzima butandukanye. Ugasanga umuntu yabuze akazi akaba yaza, ntago yacumbika ahandi, agomba gucumbika kwa pasiteri. Nuko rero tubakira, bamwe tuba tutazi naho baturuka ariko tukabakeka tukumva n'umugisha. Rero umuntu ubivovotera ntago mpamanya nawe, ahubwo akeneye gusenga nawe bafite dayimoni muri we. Nuko umusengero akamwirukanamo uwo dayimoni cyane rwose, dayimoni agahunga muri we. Bakunze Iyobokamana TV mwabyumvishe nyine, uyu ni mama pasiteri abaduha experience y'ubuzima bw'abakozi b'Imana babayeho. Kubera iki bakunda kuvuga yuko abakozi b'Imana bakunda kuba bakene? Ubundi buriya biterwa n'iki? Cyangwa ubundi risa niko byari bikwiriye mu by'ukuri, cyangwa habarimo n'uburangare bw'abayoboke wenda bitorero batita ku bashumba kandi bavuga ngo nyine umuntu atungwa n'izaragiye? Ubyo wabivugaho iki mama pasiteri? Murakoze cyane, ntago babyoroshye, ariko akeshi hari n'ubukene buzanwa n'umuhamagaro, hakaba n'ubukene bwarokamye umuntu. Ubukene buzanwa n'umuhamagaro ni ukuvuga ngo hari fondasiyo wowe ubwawe wari warubatse y'ubuzima bitewe nk'uko wenda wari ufite akazi, wari uvuye mu muryango aribyo wakoraga, ariko ko Imana ibigushaka yemera kugucisha bugufi kugira ngo ubashe kuzihangana wa undi woroheje. Kuko uri hejuru nta mukozi Imana uko yaba ameze uko ariko kose, nubwo abari n'abazungu bose babanza guca muri ubwo buzima. Bivuga ngo ubanza kumanuka hasi kugira ngo wa undi woroheje abashe kugusanga. Tubibonera ko example tubibona kuri Yesu Kristo. Yesu Kristo ntago yagiye kuvukira mu mahoteli, ntago yavukiye mu bitaro bikomeye, yavukiye mu kiraro. Nkeka ko yaza kuvukira muri hoteli cyangwa akavukiye mu bitaro bikomeye runaka, biragoye kuba hari umuntu woroheje wari kumugeraho. Biragoye uwo mu cyiciro cya mbere ntago wari kuzamugeraho. Yajya muri Faisal akajya no mu yandi priva akomeye, ntago byari kumworoya, cyangwa akaba yatega akajya London akaba yajya kuvukira. Ariko uyu munsi umuntu wari we wese abasha kwakira Yesu kandi akamusanga ahari. Bivuga ngo Yesu aramanuka agasanga wa muntu. Niyo mpamvu rero umukozi Imana yemera kumufata ikamucisha bugufi kugira ngo asange wa wundi. Iyo maze kugucisha bugufi, kujambo ry'Imana bavuga ngo uwicisha bugufi ingorane n'icyubahiro n'ubukire. Bivuga ngo iyo ucishijwe bugufi kandi ukamara irakuzamura, uko ugenda ikuzamura, buryo umukozi w'Imana abanziriza hasi akagenda azamuka. Ariko nanone hari n'igihe n'abayoboke nabo bajya bagira uburangare, akamva ashaka ko akaba nka wa mushumba ashaka kuragira inka y'ingumba itabyara. Uriya muntu wiragira inka y'ingumba itabyara ntago wayikama. Buri gihe ushatse umushumba ngo akuragirire ibimasa, n'urya kuragira imbyeyi ntago ari kimwe. Uw'ibimasa rwose aba afite n'agashiha, abadaseka, ariko uragira imbyeyi aba yiteguye ko ari bukame. Rero nabwira abadukurikiye, buriya umukristo n'inshingano kwita ku mushumba. Yego bakunze Iyobokamana TV mwabyumvishe, ati umukristo aba ari inshingano burya kwita ku mushumba. Hari umukozi w'Imana waraye utubwirije ijambo ryiza cyane, ndarikunda. Ndavuga yatubwiye ijambo rivuga ngo mu kwisi yose nta wundi muntu ukoresha ijambo ryitwa ngo mwese. Duhuriye duhangera bati iyo umuntu agiye kugusaba akazi ahantu babanza gushyiraho amakondisiyo, wize amashuri aya n'aya gutyo, ufite imyaka iyi n'iyi, ubwo bamwe bakagenda bikuramo. Wajya no mu rusengero naho kuba ni umuntu turi bugire pasiteri cyangwa turi bugire umudiyakoni, ni umuntu ugomba kuba afite umugore n'abana, ameze utya, azi kuyobora urugo rwe. Ariko ngo Yesu we
biravuze ngo mwese atarobanuye, waba warize waba utarize, waba uri umukene waba uri umukire, mwese abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabarura. Pastor, iryo jambo ryanyi nafashijwe naryiriwemo none ndisubiye ko yobokamana bazi ngo hagere abantu bakumva nabo bafashwe ko Yesu ari we wenyine utajya ukoresha, ni we wenyine ukoresha generalization y'abantu. Mwese muze, ushaka wese ajye mu ijuru, mwese mukora ibi, mwese bigenda gutya, mwese abamwemeye bose yabahaye ubushobozi bwo kwitwa abana cyane rwose. Nanjye uwo mukozi w'Imana nanjye ndamushyigikiye. Mu by'ukuri niko bimeze. Yesu niwe utarobanura ku butoni, kandi Yesu ntago yita ku karere uvukamo, nta nubwo yita ku mashuri wize, niyita no ku burebure, ntago yita icyo ari cyo cyose. Iyo aza kwita ku mashuri ntago ari guhamagara Petero. Wera Petero ari umuntu ukomeye ugoye. Petero buryo iteka umuntu wese uba mu cyuzi cy'amafi. Buriya uzagende muri bisi none uhurira n'umuntu ufite amafi mwese cyangwa indagara, uwo muntu ntago umwegera. Rero Yesu ashaka bari abantu bameze kuriya. Yesu ahamagara abantu babaswa, aho ho ndaza kukavugaho. Ahamagara abaswa ariko ntagakoresha abaswa, oya ntagakoresha abaswa. Aguhindura uri umuswa, aguhamagara uri injiji, aguhamagara utarize, aguhamagara udakaraba, aguhamagara utiga, ariko ishuri rye nta handi agutoreza. Araguhindura ukaba igikoresho kizima, ukaba uw'umumaro, akakwigisha kuvuga neza. Tujya tureba umugabo bita Dawidi. Dawidi yabaga mu ishyamba, yabaga mu ntama, yanukaga amase n'amaganga, ariko nubwo Imana yamukuye aho ngaho ikamwimika, Imana ishobora kukwimikira mu butayu, ikakwimikira mu bukene, ariko ntabwo izagukoresha ukiri aho ngaho, ahubwo buri rwego rwose ugenda uruvaho ugenda uhinduka. Rero Dawidi yimikwa akiri mu ntama, ariko kugira ngo azajye kuyobora Abisirayeli byabaye ngombwa ko ajya kwa Sawuli. Icyambere agiye kwa Sawuli kwiga kumenya ururimi rw'ibwami. Yagiye kwa Sawuli yiga kurisha ifurusheti n'icyuma. Ntago byari byoroshye kuko ntago yarazi kwicara ku meza, ntago yaramenya ngo ibwami bavuga gute, ariko yabashije kuhagera. Rero Yesu aduhamagara turi babi, aduhamagara tukennye, aduhamagara nta kintu tuzi, ariko agenda duhindura akaduha ubwenge bw'Imana. Niyo mpamvu na Yesu babimurebeye mu ishusho bangwa ry'uyu nguyu si uwo kwa Yosefu na Mariya, si uwo i Nazareti. Bari baga Nazareti ukuntu ikennye. Nazareti ari agace katazwi, ariko ntago navuga ngo kameze nagira ko nkagereranya hano mu Rwanda. Ahantu hose twege mu Rwanda mbona harabaye umujyi cyane, turatera imbere birenze cyane, ariko ni ukuvuga ngo hari ahantu hafite amateka yihariye. Ariko noneho bo bakasigara bamurebera ko avuka aho ngaho kwa Yosefu umubaji, Mariya uvuka mu muryango w'ababumbyi, niho ngaho bamubariraga, ariko ntabwo ariko Imana ikora. Rero biba ngombwa ko mu byo yakoraga ngo burabwenge yabukuye he, burabwenge yabukuye. Rero na Petero baramaze burabwenge yabukuye. Petero uko azi kuvuga neza yabikuye, ariko bikaba uko yagendanye na Yesu. Yego. Bakunze Yobokamana TV, mwabyumvishe tuba tugenda dukora ikiganiro nyungurana bitekerezo, tukaganira ku bintu byinshi bitandukanye. Uyu rero ni wa mubyeyi twaganiriye aduha ubuhamya ku buryo yabayeho mu bikira akaza kugera akabuvamo. Harya bavuga kuva mu bubikira cyangwa bavuga kuva mu kibikira? Mu kibikira. Yes. Aduha ubuhamya rero bw'uburyo yabuvuyemo, ariko atubwira ko abafite ibintu byinshi yabivugaho. Atubwira ko nyuma yo kubuvamo yahuye n'intambara nyinshi, cyane cyane mbere yaduhereza ubuhamya bwa mbere. Muribuka yuko yibanze cyane ku kuvuga akirimo, aza kutugarukira rero uburyo yakivuyemo nyina bitubwiraho, ariko ntabwo yatubwiye wenda bijyanye n'intambara yahuye nazo nyuma yo kukivamo. Ngira ngo uyu munsi noneho uri buze kubitubwira. Murakoze cyane. Cyambere cyo ndibuze kuganira kugira ngo nje kuganiriza abantu bakurikiye Yobokamana TV, ni ukugira ngo waba aho uri hose mu ngeri zose ubashe gufashwa. Ni ukuvuga ngo ikintu nshaka kuvuga, mu gihe nari mvuye mu babikira ntangiye urugendo rw'ivugabutumwa cyangwa se ntangiye urugendo rw'agakiza, buri ahantu hose iyo uhinduye hari ibyo uhura nabyo, hari intambara uhura nabyo nazo, hari n'ibyiza uhura nabyo. Rero ibyo byose ni urugendo rwa rurerure. Mu gihe guhinduka, kumenya kuvuga cyane. Warabizi ko mu babikira bavuga buhoro, bagira akajwi gatoya, bagenda bigengesereye. Rero kugira ngo nongere mvuge
nk'uko mvuga uku ngubu mbashe guhanga amaso abantu na kamera ntabwo byari byoroshye ko nayirebamo. impamvu bavuga to ngo nuko nyine bari abakobwa ba Yesu. Ari abakobwa ba Yesu nyine. Umukobwa agomba kuba afite discipline, afite ikinyabupfura, ibintu nk'ibyo. Ariko iyo wuzuye umwuka wera ubu umugabo wo guhamya, ubu umugabo wo guhamya, kuzura umwuka wera bituma ubasha kutinyuka ukanavuga, ariko ntabwo bivuga ko ubasha nanone gutandukira. Murakoze cyane. Ni ukuvuga rero muri icyo gihe ntangiye maze gukizwa, hari uburyo bwo guhindura imisengere cyangwa se uburyo nizeragamo ntangiye kubuhindura. Rero nahuye n'utuntu twishi, ariko njye ashima Imana ko nagize nanone ababyeyi mu mwuka babanye nanjye bakagenda bamfasha. Hari ibintu bimwe nagiye nibuka, bimwe tugiye kuganiraho. Ari igice cya mbere nagize ibihe byo gusaraho, gusara iminsi 3 hano za Sonatibe, ahantu hari akabari bita Runadoro, habaga urusengero, niho urusengero rwacu nakijwemo rwabaga. Abo ndi wo mbivuga bamwe barabizi. Nari mvuye za Kibungo, hari umwana nari mvuye gushyingura wa musaza wanjye, ariko ngeze kuko nabaga kwa pasiteri nabashije kugira ibimenyetso bitandukanye batazi, ariko abo twari turi benshi. Noneho rero umunsi umwe ubwo ngeze mu rugo baduha icyayi, ko tunywa icyayi mu gitondo. Icyayi bagiye ko nasanga icyayi sinumvaga ubushyuhe, buri mu buzima bwanjye ntago njya nkunda ibintu bishyushye cyane, ariko nanyweye icyayi ndanywa teremusi. Abandi bagiye kunywa basanga narangije, bagiye kureba ipaki y'umugati basanga ndayirangije, akabido k'amazi kari karaho basanga ndakarangije. Noneho pasiteri areba aravuga ati uyu muntu ashobora kuba afite ibibazo bidasanzwe yahuye nabyo. Haranganiza se wabaye ikintu nacyo, gusa nkumva muri nge hari ibintu numva bimvugiramo, kumvugiramo nkumva ibintu birambwa gusa ngo nigendere. Nkumva amajwi afite ibigambo byinshi kambwira ngo nubwo utangiye ngo uru rugendo, ngo nubwo ukijwe ngo ntabwo uzagezerayo, ngo ntabwo ngo nguhaye igihe. Mbese bimbwira, numvaga amajwi menshi cyane, numvaga amajwi cyane menshi ngambwira ngo ntabwo uzabishobora, ngo nzaguteza ibi, ngo nzaguteza kwiyahura, ngo ntabwo uzabiwe, ngo kandi ngo nta nubwo uzashaka, ngo nunashaka ntuzabyara. Ayo ni amajwi nagendaga numva. Noneho kuko nabaga kwa pasiteri nyine baransengera, ariko umunsi umwe bankingirana mu rugo gutyo mu gipangu, ariko nza gusohoka gato ndiruka ku buryo nari nambaye ishati nayicuritse. Hari abasore bari ba protokole wa Mushumba baje banyiruka inyuma, ko banyiruka inyuma abantu bakagira ngo we nanjye nkagenda ntaka. Ubwo niko bambwira, nkagenda ntaka nk'abagiye kumfata. Noneho ku buryo nagarukiye hano urabona hano Sonatibe usa nk'ujya Kicukiro, hari ahantu hari alimentation bita Aleluya. Iyo kuri alimentation Aleluya niho bamfatiye bansubizayo. Noneho banshyira mu nzu bakajya bansengera. Noneho rimwe haza gucayo umukoraliste twaririmbanaga, arandeba bambwira ati fani kutajya gumatera, bwari ku materane kutajya gumatera ngakanura, ariko ntamenye ikibazo nahuye nacyo. Ndashima Imana ko yampishiriye, ntago byagiye ngo byerure cyane. Ariko arandeba arambaza kutajya mu materaniro, akabandi rero basenga. Andangije namubwira nti ndagenda, ariko nkamwihorera nkumva gusa namena ikirahure nkafata ikintu nkamukubita. Ariko ntago byakunze, bajya mu materaniro barasenga bakaza bakansengera. Noneho biza kugeraho bijya gushira neza. Twari turi mu materaniro ku wa gatatu nimugoroba. Noneho pastor arampamagara arambwira ati ngwino hano imbere. Njya nkunda Aleluya cyane, Aleluya yarambohoye. Yego, arambwira ati ngwino hano imbere. Njya imbere nari nambaye ikijipo n'igikote, sinzi aho iki gikote n'ubu nsinyamenya nagikuye. Igikote n'ikijipo bidahura, mbese igikote nk'icy'abagabo n'ikijipo kimeze ukuntu, nifubitse nicaye ntavuga. Ariko abakristo ntago bari bazi ikibazo cyabaye uko cyabaye. Noneho arangije arambwira ngo tera Aleluya 3. Ndamwitegeza numva nafata mikoro nkayimukubita. Nareba ku muryango nkabona abahungu bari kuri protokole, nkabona bari bumfate. Ariko nkumva ikindi kirambwiye ngo ijwi rirambwiye ngo sohoka wirukanga ubigendere. Ariko nanone ijwi ry'Imana riranganza muri gentera Aleluya. Kwishura ku mwanya wa 3 nibwo nabashije kubohoka ndakira. Icyo ngicyo narwo rurimo mu rugendo rwatumye ncamo ndasara.
ndasara namaze iminsi 3 ntasohoka urebye n'icyumweru niho byose byashize. Nyuma yabwo nabwo ntangiye ivugabutumwa ndi umuvugabutumwa nabwo naje guhuma. Ibyo byabereye ndi mu Gatsata. Guhuma byagenze gute? Nabyo byabereye Gatsata aho narindi, ariko Imana yagira ngo ibashe kwigaragaza byerekana imbaraga zayo ko nari famille nari ndimo y'Abadventiste. Noneho ubwo nari narakijwe baramwe ngo ubwo koko warakijwe hamwe, kuko hari ahantu uva umuntu ntiyemere ko wakijijwe rwose, ntibabyemere. Ariko kuko Imana yacu ariyo irondora imitima ikamenya ibizi yigutanyije urugendo izi naho izarusohoreza, ko ntabwo urugendo rw'agakiza nta muntu urugiramo uruhare. Oya, ni Imana yonyine ikuyobora ibizi naho izakujyana. Noneho naje n'inzoka yancire mu maso, ariko iyo nzoka ntabwo navuga ngo yaje iti mba mbona ni Satani wayizanye. Nari ndiho ngenda ku kagoroba ngiye kumva numva ikintu kiranciriye nikubita hasi. Guhera ubwo ndahuma, nabwo hari ababizi. Ndahuma, maze guhuma bazanye abagombozi, urugo nari ndimo mudamu waho yari infirmiere, abasha kuvuga ati se ati kwa muganga, bahamagara umuganga umwe muri Faisal avuga ati umuntu waciriwe n'inzoka nta miti yo kwa muganga imuvura. Bahamagara abagombozi baraza, barabanza bampa amata y'inshyushyu ngo nyanywe, ngo nyajundike, kandi sinjyanywe inshyushyu. Nabwo cyari kizame ndayinywa, ariko bigera ku munsi wa 2 nanone nta kintu nikorera. Urumva nari impumye, kandi bwumve ko aho ngaho nari ntarashaka, nari nyiri umukobwa. Noneho nabwo ntabasha kwikorera ibintu byose, hari abana bamfashaga. Noneho naje kugera igihe rero ndavuga rero reka mpamagare pasiteri aza nsengere. Mpamagara umupasiteri, buriya Imana ijye ibaha umugisha abakozi b'Imana, kandi Imana irabakoresha pe. Noneho araza, aje nibwo yafashe amazi, haraba umugombozi none wari uje kungombora. Noneho afata amazi arayasengera, maze kuyasengera ampita nyakaraba amaso nkumuka gutyo. Ndahumuka gutyo rwose, hari Agatsata mu Karuruma hariya niho byabereye. Wamaze igihe kingana iki uri? Nabwo namaze iminsi 2 n'igice, nendaga kuzuza iminsi 3. Wamaze iminsi 3 uri umusazi, umara n'indi 2 n'igice nayo ndi impumyi. Yego. Wenda umuntu uri kureba iki kiganiro ashobora kwibaza se hari isano byari bifitanye nuko wari uvuye mu kibikira ugarutse mu buzima nyine busanzwe, wenda ntagiye waba waratekereje uvuga ati byaba wenda ari ibitongerano, byaba ari abantu bo muri famille batashakaga komva mu kibikira, byaba ari wenda hari uko hari amahame natatiye wenda y'indahiro mba naragize, byaba wenda ari uko namenye ibanga, wenda hari ibintu byinshi umuntu ashobora gutekereza kuko nanjye ndi kubyibaza, wenda nta wundi wadusobanurira uretse wowe. Murakoze cyane. Aho ngaho nago ndi bwinjireyo cyane, ariko icyo ndi buvuge nuko ari Satani. Ni Satani wandwanyije, yandwanyije kugira ngo aho mvuye, kugira ngo ananize aho ngiye, yerekane ko aho ngiye ni hagoye. Ya Satani ashaka kunyereka aho mvuye naho ngiye. Rero buriya waruzi ko Imana ijya ivuga ngo ni Alpha na Omega, ikatuvuga ngo ni itangira ni iherezo. Ariko uzi ko itajya itubwira icyo hagati, ikiri hagati. Iyo dutangira urugendo rwo gukizwa tumva ari byiza, ariko ikatubwira ko iniduha amasezerano, itubwira ibyiza ngo nzakugira gutya, nzagutabara, nzakurengera, nzagukoresha, ariko ntabwo ikwereka mu rugendo rwa buri munsi ibyo uzahura nabyo. Rero Satani yashatse kumfatira aho ngaho kugira ngo ananize mu rugendo ngiye gutangira. Yego. Noneho mama pasiteri, bibayeho gutyo rero, urasaze, urakize, ubaye impumyi, urahumutse, uhita rero winjira muri kariyeri noneho yivugabutumwa rero yo gukorera Imana, yo kuba umukozi w'Imana nyine kugeza magingo aya. Harya ubwo watwibutse igihe uyu muhamagaro wo gukorera Imana kuva mu kibikira n'ubu ngubu hashize nk'imyaka ingahe?
kuko ni muri za 2003 ni muri 2003 ni ukuvuga yuko hashize imyaka 16 yego uri mu uyu muhamagaro yego ari nabwo waje gushaka nyine nashatse 2011 2011 bya bindi bavugaga cyangwa ya majwi wumvaga ntuzabyara ntushaka ntuzashaka byose ngira ngo Imana yavuguruje yuko iyo migambi mibi cyangwa iyo myuka wumvaga umuntu yakwita mibi bitari byo kuko ubu ngubu uri umumama w'abana babiri b'abahungu beza cyane. Yego murakoze cyane nagira ngo mbwire abadukurikiye ko ibyo byose naciyemo ni nkuko nawe wowe udukurikiye nawe uriho ubicamo birashoboka ko wenda umaze igihe wakira agakiza birashoboka ko wenda ari bwo ukikakira cyangwa utaranakakira ariko mbere y'uko usoza urugendo hari ibintu ugomba guhura nabyo hari ibyo ugomba gucamo ntabwo Abisirayeli bagombaga kugera i Kanani batanyuze mu butayu nyuma y'ubutayu kandi bagombaga kwambuka Yorodani umuntu ugihozwa amarira atayarize urakoze cyane Yesu yadusezeranyije ko azadutabara mu bibazo ntabwo yatubwiye ko azaduha umunezero igihe cyose buriya nunabona uri mu bihe byiza jya umenya ko inyuma hari ibihe bikomeye birebire birenze ibyo urimo yego ni ukuvuga rero muri ayo majwi yose numvise yabaye nk'ayo kuntoza burya umusirikare yambikwa ipeta kuko hari ikosi yakoze byancije mu ikosi bituma mbasha gusenga cyane mbasha gusenga nzamuka imisozi ndirira Imana ninginga Imana inyigisha gusenga giye ubwangira irambohora nane nyuma yo kumbohora byatumye mbasha kuko muri aya majwi numvise byije byatumye mpabwa imbaraga zimbashisha kubasha kuba nabohora nasengera abandi bakabohoka mpereye kuri famiye yanjye mpereye no kubangana bariho baca muri bihe nk'ibyo ngibyo ni ukuvuga rero muri icyo gihe nize gusenga mvuguruza ya majwi buriya Imana iguhaye isezerano ikariguha neza ikavugana nawe ntabwo uhita ugenda ngo uhite urijyamo oya ntabwo uhita ugenda ngo uhite urijyamo ahubwo hari ibintu ibanza kukubwira nk'iyo dusomye mu gitabo cy'abacamanza tubona umugabo bita Gideyoni Imana yamuhaye isezerano iramubwira ngo iramutoranya imubwira ko azari we uzarwanira Abisirayeli ari we azaciza Abisirayeli Abamidiyani ariko ntabwo yahise imubwira ngo uhite ugenda urwane nabo yabanje hari ibintu bigeze nko kuri bitatu yabanje kugira ngo imukoreshe icya mbere yabanje imuha isezerano aribwo gutoranywa aratoranywa irabanza imuvugaho iyo dutoranywa iravuga ngo mwana wanjye humura icyo nicyo nkundira Imana cyane ko iraguhumuriza aho isi itaguhumuriza nta wundi muntu aguhumuriza noneho imaze kumutoranya bituma noneho abasha kumva ijwi ry'Imana icya kabiri byamusabye gusenya ibicaniro aho ngaho uko nari maze gutoranywa aribwo nari mpamagawe narababwiye ngo umuhamagana wakire cya gihe niyumvagamo ijwi ryo kumva ko ngomba gukorera Imana noneho rero ni ukuvuga ngo iyo umaze guhamagarwa hariya nategurwaga kugira ngo mbanze nsenye ibicaniro by'iwacu ibicaniro data yubatse uko ntiyubahaga Imana ibicaniro mama bararaguje baraterekere bakoze ibintu bibi cyane rero byansaba kugira ngo mbanze nsenye ibyo bicaniro nimara gusenya ibicaniro kugira ngo ibashe inkoresha icya gatatu ni ikimenyetso Gideyoni Imana yasabye Imana ikimenyetso arayibwira ngo niba ari wowe tuvuganye fata ubu bwoya ahandi hantu he kugwa imvura he kuzurume none ubu bwoya bunete bwuzure amazi arangije Imana irabimukorera ahandi ntigeze haza urume ariko kuri ubwo bwoya hahise haza iki urume arongera ngo nongere nkugerageze nongere kugira ngo iyo uri muri ibyo bihe igusaba ngo uvugane n'Imana uhamanye n'umutima wawe ko ari Imana iguhamagaye ko ari Imana iguhamagaye ibyo uzacamo byose izakurindiramo nibwo yabwiye Yakobo aramubwira ngo yewe Yakobo nuca mu mazi ntago azagutembana bivuga ngo ugomba kuyacamo nuca mu muriro ntago uzashya bivuga ngo ugomba kuwucamo ntago ushobora kubigendera hejuru ngo yango ntago ndi bwegera umuriro nibigeragezo kandi uzahura nabyo rero ayo majwi nayumvise bimpa kugira ngo ntekereze kuri ibi bihe nk'uko mbikubwiye bituma mbasha gusenya ibicaniro by'iwacu nkurikizaho gusaba ikimenyetso ko ari Imana impamagaye maze kubona ibimenyetso rero byatumye ya majwi nyavuguruza wari uzi ko nkimara gushaka maze gukora ubukwe inda nasamye inda niba twakoze ubwo itariki ya mbere ukwezi kwa 10 ni ngo ku itariki 7 nari maze gusama
nari ntangiye kuzana ibimenyetso nyine ntangiye kureba ukuntu ntangira urumva rero ko Imana yari imaze gusubiza amasezerano yari imaze kunyereka ko yamaze kugera gute yumvise gusenga kwanjye yego hari ikintu wari uvuze mu kanya bituma ngira ikibazo nshaka kukubaza nka mama pasiteri ejo muri nahuye n'umuntu ndi kwigendera mu nzira nari ngiye muri alimentation sinzi akantu naguraga abarambonye ati ni wowe kuyoboka Mana TV aturavuze mpita numva ijwi n'ubwo utajya wiyerekana mu biganiro ndavuga nti rwose mu gihe curu ni ngewe n'ukuri ati ndagukunda ati dukunda iyoboka Mana dukunda ibiganiro byawe ati none hari ikibazo nshaka uzambariza abakozi b'Imana ujye uganiriza ati ibintu byose Imana yabwiye umuntu izabisohoza ndamubwira ni ngewe nzi ko iyo Imana yabivuze ariyo yibisohoza kubera ko hari igihe abahanuzi b'ibinyoma bashobora kuguhanura ibintu by'amarangamutima bakabyitirira Imana ariko iyo ari Imana yabivuze koko irabisohoza arambwira ngo ni ibiki umuntu ashobora gukora bigatuma Imana isohoza amasezerano ndamubwira ni isezerano rirabagarirwa no gusenga no gukiranuka no kwizera ko yabivuze izabisohoza mbongarukira aho ngaho nanjye urumva ntako nagize nararwanije urebye ubumenyi mfite mu by'Imana si bwinshi ndavuga ariko ninganira n'umukozi w'Imana nzakimukubariza uzumve none ndakikubashije rero nubwo ngutunguye ariko ntabwo wabura icyo buvugaho yego ikibazo nk'icyo ngicyo ubundi nta jambo na rimwe Imana ivuga ngo rihere ibyo yavuze izabisohoza ahubwo igituma amasezerano adasohora nuko tutihangana ntago twihangana hari abantu bafata ko amasezerano ari nk'umurima wahinze ugateramo ibishyimbo ukavuga uti ejo mu gitondo hajeho ururabo ejo hajeho umuteja ejo bundi ngiye kugira gute ngiye gusarura kandi ibishyimbo byeze cyangwa se ntiyibuke yuko hari isezerano ari amasezerano buriya Imana iguha agasaba ko utegereza wihanganye niba ubasha gutera igiti cy'icunga cyangwa umwembe ntiwerere rimwe n'ibishyimbo ni nako n'amasezerano uhabwa nayo ubwayo aba agiye atandukanye iyo Imana iguha isezerano riremereye risaba ko uryihanganira kandi ukahagarara mu gukiranuka urashobora kumbaza ukavuga ati se nta bapagani Imana igira neza batazi Imana nibyo kuko ni ibiremwa by'Imana ni ibiremwa by'Imana igomba kubitunga nk'uko ivubira imvura ababi n'abeza ntabwo irobanura ku butoni ariko no ijambo ry'Imana ngo nkunda abankunda ariko banshaka n'umwete bazajya gute bazambona wenda utararenga aho ngaho noneho hari nk'umuntu we Imana imusezeranije isezerano akijijwe asenga Imana nyine ayuba nyuma hagati yo kumusezeranya isezerano no hagati yo kugira ngo rizasohore akagwa agasubira inyuma akakora ibyaha nyine mbese ubwiza bw'Imana akabuvamo iryo sezerano riba rizasohora bigenda gute icyo gihe wenda yasubiye inyuma ijambo ry'Imana avuga ngo umukiranutsi wanjye nasubira inyuma ntabwo umutima wanjye uzajya gute uzamwishimira ni ukuvuga ngo iyo usubiye inyuma ntabwo ari ukugwa ahubwo uba wacitse intege ugasubira inyuma buriya gusubira inyuma ni ugucumura ku Mana aba yagomye kwa gusubira inyuma rero nibyo nari nkubwira ngo hari igihe umuntu asubira inyuma nk'uko bivuze agashaka ko igihe ari bubyukire ari bugaruka agasubira kuri wa murongo twe tujya dutega bisi tugahagarara ku murongo dutegereje KBS kwiza ariko ntabwo iyo usubiye inyuma ukagenda ari byo ugiye kugura muri supermarket iyo utabwiye umuntu ngo ngiye ahangaha ntabwo uza ngo usubire hahandi biba ngombwa ko ujya gutangira hirya ni ukuvuga rero ngo igihe cyose wasubiye inyuma bisaba kongera kugaruka guhendahenda wa mutima w'Imana Imana ikongera ikakwishimira Imana ikongera ikakugarukaho ikongera ikakugira icyizere ariko buriya ingaruka ntago zibura ingaruka burya icyaha kirababarirwa ariko ingaruka ntago zijya zibabarirwa zihora ari za zindi zikuriwe rega rimwe na rimwe niyo urebye ibibazo duhura nabyo abantu bakijijwe ni ingaruka turi mu bibazo byo kuvuga ngo Imana yaravuze ngo nago yasoje ariko wajya ugasanga hari mu ngaruka za kwa gusubira inyuma kwe none wenda urugero asubiye inyuma aragiye ashatse n'umukobwa cyangwa se n'umusore ashatse umuntu udakijijwe uwo mugabo namara kumugeza mu rugo atangiye kumucapa inshyi
atangiye kumwereka uwo ari we, aramubwira ati nutajya kungurira inzoga cyangwa ugire gutya ntabwo uri umugore wanjye. Kandi arabitinya kuko hari umwambaro yambaye, hari umwambaro muri korari, hari umwambaro w'ivugabutumwa, hari umwambaro w'abamubonye agendana Bibiliya. Bazavuga ati si uya muntu ajya kugura mu kabari, ajya kugura inzoga, atangire avuga ati umugabo wanjye ntabwo akijijwe. Ni ukuvuga ngo azagaruka asubire muri rwa rugo rya torero rizamwakira na pasiteri azamwakira, bazanamubabarira, ariko azaguma muri bya bihe byo gusenga ubudasiba kubera ingaruka z'ibibazo ariho acamo. Na wa musore kandi nawe nuko nawe azagaruka muri za ngaruka za wa mugeni yashatse. Bivuga ngo iyo yihangana agategereza, abantu benshi baranga bavuga ngo dore ndatarantitse cyangwa ndakarantitse, ngo ntago nabitegeze kangene nzaba nihana. Ni ukuri uraza ubabarirwe, ariko ingaruka ntago zijya zibura, kandi ingaruka irababaza. Mama Pasiteri, reka rero ubwo turi ku mwisho w'umwaka, hasigaye iminsi 2 ngo twinjire mu mwaka 2020, uko byasa kose ngira ngo ujya kuza hari ijambo wateguye kugeza ku bantu nk'ijambo ry'umwaka cyangwa nk'ijambo ry'Imana wenda ryabahumuriza. Reka rero ngusigire uyu mwanya mutoya dusigaranye, ubundi utugeze hiryo jambo ry'Imana, noneho rero turibuze kugaruka tugana ku musozo. Imana ibahumurisha cyane. Murakoze cyane abadukurikiye Iyobokamana TV. Reka tuganire, kandi mbere na mbere yuko tuganira ijambo, nanjye mbifurije umwaka mushya muhire w'ishya n'ihirwe ku buzima bwanyu n'abanyu. Nejejwe n'Imana mu mutima wanjye kongera kuganira namwe kugira ngo twongere twibukiranye urugendo dukomezanye. Ntabwo ari ubuhanga umuntu abazanye, nta nubwo umuntu abaje kugira ngo akwigisha kwemeze, ahubwo tuba tuje kugira ngo tuganire kugira ngo wowe ubwaho ucogoye mbashe kugukomeza nanjye unkomeze. Twese turi abantu bagomba kuzuzanya, turi abantu bagomba kungikanya, turi abantu bagomba gufatanya ukuboko tukagendana uru rugendo, ko ntago rworoshye. Rero Imana ibagire neza, yabarinze umwaka ukaba ugiye kurangira, turushigaje iminsi 2, ngira ngo n'umwe n'igice, ariko nzi neza ko umwaka wa 2020 uzaba umwaka w'uburumbuke ku buzima bwawe, uzaba umwaka udasanzwe kuri wowe. Uharanire kuba ibyo utabonye muri uyu mwaka ushize kuzabibona mu mwaka wa 2020. Rero ndavugana n'abantu bizeye, ndavugana n'abantu bamaze igihe bategereje. Rero uyu mwaka nge numvise nejejwe no kugira ngo mbabwire ko ari igihe cyo kongera, igihe cyo gusenga, ni igihe cyo kongera gusenga, ni igihe cyo kongera gutegereza, ni igihe cyo kongera kwizera bundi bushya. Ukavuga ati nubwo nasenze uyu mwaka ushize kaba ntabyo nagezeho, watura amagambo meza ari mu butsinzi, atarimo amagambo yo gucogora, atarimo amagambo yo gucika intege. Nawe nubona uriho uhura n'umuntu uguca intege, umuzibukire, uvuga uti wiyatureho amagambo. Rega twega turabahanuzi, uri umuhanuzi w'ubuzima bwawe, ugomba guhanura ubuzima bwawe, ugomba guhanura imibereho yawe. Rero nje gufasha kugira ngo dusenge muri uyu mwaka Imana impaye kugira ngo dusengane, dusengera abantu icyo wumva ubwawe, wumva ko ikintu kitashoboka wumve ko cyashoboka. Reka nkubwire, Imana twizeye, Kristo twakurikiye, ni umugabo ukomeye, ntaga yajya ananirwa, nta nubwo acogora. Nuvuga ngo buri kintu icyo ari cyo cyose, icyifuzo ufite icyo cyose, iyo ugipfukamiye, iyo ukingingiye, ugisengera, kandi uyibona hari aho unaniwe ukabona nta mwanya ugira wo gusenga, wiyambaza abakozi b'Imana bahari, bafite umwanya, babisigiwe, ari wo murimo bakora, bakagufasha gusenga, bakagufasha kwinginga, bakakuba hafi. Reka nkubwire, wiba kuba nk'abandi babayeho muri iki gihe, umuntu yagiye akagenda ashaka inyigisho zihwanye n'irari rye, ashaka inyigisho ku giti cye zimubwira ibyiza, ntamenye ko hari ahandi agomba guca, ntamenye ko agomba guca mu bigeragezo. Umurokora agomba guca mu bigeragezo, umuntu wizeye agomba guca mu bigeragezo, umwana w'Imana agomba guca mu bigeragezo, ariko Imana imukiza muri ibyo ngibyo. Rero ijambo nshaka ko tuganira muri kano kanya, ndashaka ko tuganira mu Bacamanza ibice byaho 14. Turahera ku murongo wa 5. Turabona umuntu bita Samusoni. Ahanga ku murongo wa 5 aravuga ngo umutwe w'amagambo ngo Samusoni atanyaguza intare. Ngo hanyuma y'ibyo Samusoni amanukana na se na nyina bajya i Timuna. Bageze mu mizabibu yaho ahura n'umugunzu w'intare uramutontomera, maze umwuka w'Uwiteka amuzaho cyane, arayitanyaguza nk'uwatanyaguza umwana w'ihene, kandi nta ntwaro yari afite mu ntoki, ariko
ntiyabwira se na nyina ibyo yakoze. Nuko Samusoni arimanukira aganira n'uwo mukobwa, aramushima cyane. Bukeye asubirayo kumuzana, akebereza hahandi kurora ya ntumbi y'intare yatanyaguzaga, asangamo irumbo ry'inzuki n'ubuki bwazo. Arabuhakura agenda aburya, agera kuri se na nyina arabubaha, nabo baraburya. Ariko ntiyababwira ko yabukuye mu ntumbi y'intare. Imana itugire neza, wowe uteze amatwi Iyobokamana TV, kandi ni ukuri aya magambo tugiye kuganira arakugira umumaro, kandi nanjye arangira umumaro, kuko ni Umwuka Wera wayampaye, niwe umbwiye kugira ngo tuyaganireho. Birashoboka ko nawe waba umeze nka Samusoni muri iki gihe. Samusoni ahangaha yarahagurutse agenda ari kumwe n'ababyeyi be. Yumvaga ko igihe y'umuntu ari kumwe n'ababyeyi, yumvaga ko nta kintu na kimwe wabura. Iyo uri kumwe n'ababyeyi bawumva wuzuye, iyo uri kumwe n'ababyeyi bawumva nta kibazo ufite, ikintu cyose cyatontoma babasha kukikurwanira. Ariko reka nkubwire, nagira nkubwire ngo kuba, reka ababyeyi mbagereranye n'iyi nzu y'agakiza turimo, twatangiye cyangwa se tubamo, duhishwemo. Ni ukuvuga ngo kuba uri mu gakiza, kuba uri mu rokore, ntabwo bivuze ko utazahura n'ibigeragezo. Hoya, uzahura nabyo, kandi nabyo bizagutontomera. Reka ibi bigeragezo biri muri uru rugendo mbigereranye n'izi ntare. Iyi ntare yamutontomeye, nubwo yari ari kumwe n'ababyeyi be, ngo byatumye intare imutontomera. Kuki itatontomeye ababyeyi be? Bibiri tubwiye ko ngo uwo mugunzi w'intare watontomeye Samusoni. Reka nkubwire, ikigeragezo kizaza kuri wowe usenga, kizaza kuri wowe mwene data, wowe uharanira gukiranuka, kizaza kuri wowe ukora ibyiza. Ni kubera iki ukorera umuntu ibyiza aho kugira ngo aguhembe ibyiza, ahubwo aguhembe ibibi? Ubwo ngubwo ni uko uri mu rugendo rwo gukiranuka, ni uko uri mu rugendo rwo gukurikira Umwami. Rero ngo uyu mugunzi w'intare ngo utontomera Samusoni. Samusoni ntago yigeze acika intege kuko wamutontomeye, ahubwo Samusoni yahise yambara imbaraga. Haleluya. Nagira nkubwire ngo uyu mwaka turangije wahuye na byinshi. Uyu mwaka wari ukomeye, uyu mwaka wabayemo gutana kw'ingo nyinshi, uyu mwaka wabayemo indwara nyinshi, uyu mwaka wabaye gupfusha, uyu mwaka w'abashomeri benshi. Uyu mwaka wisuzume urebe, urasanga uyu mwaka waraciye mu bintu bikomeye. Uyu mwaka washaririye abantu, uyu mwaka washaririye abana b'Imana. Ariko nje kugutangariza yuko uyu mwaka urangiye, kandi uyu mwaka urangiranye n'ibibi. Tugiye kwinjira mu mwaka mushya, umwaka tugiye guhagarara. Uyu mwaka tuwugwirijemo imbaraga, uyu mwaka tuwambariyemo imbaraga. Muri uyu mwaka duciye mu bintu bikomeye. Niko Samusoni yaciyemo, ngo arangije intare ziramutontomera. Birashoboka ibyo nshuti yanjye mwene data unteze amatwi, reka nkubwire, ibyo waciyemo si byo jye naciyemo. Mfite ibyanjye naciyemo, n'undi wese afite ibyo yaciyemo. Ariko ibyo twaciyemo byose ni ibituganisha ku Mwami, ni ibituganisha gukiranuka. Ngo arangije aragenda arwana n'uyu mugunzi w'intare, ngo arawufata. Haleluya. Najya nkubwira ngo ikigeragezo cyawe niwe ugomba kurwana nacyo, niwe ugomba kugifata, ukagikomeza, ukagikiranya. Ntabwo ari ngombwa igihe uri mu kibazo ngo usakuze. Ugomba kuzamuka, ukongera ibihe byo gusenga, ukongera ibihe byo kwizera, ukongera ibihe byo gutegereza, ukirenga. Ntushake kumva amakuru y'abakubwira ibyiza. Iyo uri mu gihe cyo kugeragezwa, iyo uri mu gihe nk'iki cyo gutontomerwa n'imigunzi w'intare, ntabwo utegereza amagambo meza, nta nubwo uzabwirwa amagambo meza. Wagera mu rugo ugasanga uwo mubana yahindutse. Birashoboka ko wava mu masengesho, wagera mu rugo ugasanga letre ikwirukana ku kazi nayo ikaba iraho ku meza. Ibyo nabyo birashoboka, ariko ntibigukure ku Mana, ahubwo ukomeze. Haleluya. Ndavugana nawe warucitse intege, ndavugana nawe warucogoye. Najya nkubwira ngo ambara imbaraga nk'izo Samusoni yambaye, ntiyite ku ntare, ntiyite ku mikaka y'intare. Hari igihe ikigeragezo kijye kiza gishaririye, hari igihe ikigeragezo kiza cyasamye, ariko reka nkubwire, iyo ufite imbaraga z'Imana, ahangaha ngo Umwuka w'Uwiteka muzaho. Haleluya. Umwuka w'Uwiteka nakuzaho, urakireba nk'ikibazo nk'ikitariho. Umwuka w'Uwiteka nakuzaho, ntago wita kuba kuvuga. Umwuka w'Uwiteka nakuzaho, ntiwita ku mugabo wagutaye. Umwuka w'Uwiteka nakuzaho, ntiwita ku mugore ugusiga. Umwuka w'Uwiteka nakuzaho, ntago wita ko bakwirukanye ku kazi. Reka nkukwibwira, hari igihe bakwirukana ku kazi, ariko Imana yaguteguriye akandi. Hari andi mahirwe ya kabiri, hari ahandi Imana iguteguriye igiye kugushyira, kandi aho ngaho nihagushyira ntawe azagukura. Impamvu aho bahakwirukana nuko ari wowe wahishyize. Haleluya. Akazi wahawe n'Imana nta muntu wakakwirukanaho. Urugo wahawe n'Imana nta uri gusenderamo, ntago bibaho. Ruba ari urwawe. Ibije byose urwana nabyo, ugahangana nabyo. Ngo Samusoni arwana n'imigunzu y'intare kubera ko afite imbaraga z'Imana. Impamvu turwana tukaneshwa ndetse tukanabivamo nuko tutemera guhagarara, ngo twemere gusenga, twihangane, twambara imbaraga z'Imana. Dusengeje muri ngo usengesha umwuka iteka. Iyo wasengesheje umwuka iteka, wambara imbaraga zo
guhangana, ukambara imbaraga zo guhangana. Uje kubwira amagambo ukamubwira uti nawe harandi wavuze, uza kubwira ati dore uko gisa, uzamubwira uti ntacyo Imana irankunda. Birashoboka ko umugabo mwashakanye cyangwa umugore mwashakanye yakwanga akakwangira bitewe na situation ugezemo, akakwangira yuko umaze kubyara taye yawe yahindutse utakigezweho. Birashoboka ko yaguta kuko amafaranga wari ufite utakiyafite, ariko ibyo ntacyo bitwaye. Gumana Yesu Kristo wawe, kuko uko yararejo niko n'uyu munsi akiri. Ntabwo ibyo biri buhinduka kuko ntajya ahinduka. Yaraba amafaranga ajya ashira. Narababwiye ubushize, ntabwo urugo rwubakwa n'amafaranga. Amafaranga ajya ashira, imodoka zijya zikora accident zigapfa zigashira, ariko iyo urukundo mufitanye, urukundo murarambana. Haleluya. Iyo ufite akazi wahawe n'Imana, ntawe akakwirukanamo. Ikintu cyose kiri mu Imana kiba gisa nkaho navuga ngo kiba giprotejwe, nta wagihangara, nta n'uwakigukuramo. Yesu ashimwe cyane. Impamvu uri usakuza, impamvu ubona umuntu wese ukamwitwara umwikoma, impamvu rero umuntu wese ukabona ko akwanga, nuko utari muri Kristo Yesu. Nuba uri muri Kristo Yesu, urabona ko ikibazo cyose uragisuzugura, ntugiha agaciro. Urabona ko ari Satani ukurwanya. Satani nta kindi agambiriye, agambire kuguca intege. Nta kindi agambire kugusubiza inyuma. Nta kindi agambire kugusubiza muri za nzoga wanywaga. Nta kindi agambire kugusubiza muri ya boate wabyiniragamo. Nta kindi agambire ko wongera kumuramisha amagambo y'urucantege, kumubwira dore ntago bigenda, dore ngewe ubu ngubu, ngewe ndi agapfubyi, nge ntacyo nakugeza. Kubera iki? Ko hari amagambo abantu bigeze kukwatura, baravuga ngo ntacyo uzigeza, nubwo wiga ntuzabona akazi, nubwo ushatse ntuzabyara. Ariko reka nkubwire, amagambo abantu bavuze atandukanye n'amagambo Imana yavuze. Ijambo Imana ivuga ijambo rimwe, abantu bakavuga amagambo menshi. Ayo magambo bavuze ahanaguzwa n'ijambo rimwe. Haleluya. Reka nkubwire, uyu mugabo Samusoni amaze kwambara imbaraga ngo aritanyaguje, ngo yarongeye arigendera. Ntiyigeze abwira fiance we ngo amubwire ikibazo ahuye nacyo. Bivuga ngo uwo nguru ushaka kubwira ikibazo, wafite ikikurenze, afite ikikurenze nshuti, afite ikikurenze pe, afite ikikurenze. Reka nkubwire, wari uzi ko ushobora kuva mu Rwanda uhunze umuturanyi mubi, wajya i Burayi ugasanga ari muyo. Uzi ko ushaka kumuhunga ukava muri Afurika wajya muri Amerika ukamusangayo. Kubera iki kigegezo ntabwo ugihunga, ahubwo ugendana nacyo, ukambara imbaraga zo kurwana nacyo. Nta kindi nje kukubwira ngo ngwino dusenge, twambare imbaraga tubashe kunaniza umwanzi. Rero nukuvuga ngo ushobora kumvuga ngo hari n'abantu bajya mu kazi ugahora usanga uhora ufite umutima wo kwifuza. Uyu munsi wabonye akazi, buri munsi ukwezi kugashira, kwamara gushira ugasanga ukoza ahantu amezi 3 urahavuye, urashaka kandi kazi. Ngo boss wanjye ni mubi, nshuti yanjye mwene data, uwo boss Imana yaguhaye ni ukugira ngo atume utirara, ahubwo kugira ngo urusheho gukunda, akwegereze gusenga, akwegereze Imana, akwegereze kuyishaka. Kuko boss atabayeho ntabwo wagira ngo ntago wasenga, kandi atabayeho utahuye n'umukoresha ngo akwake ruswa y'igitsina ngo ashaka gusambanya, ntago wamenya kurinda ibyo wahawe n'Imana. Nta nubwo twamenya ko wanesheje, nta nubwo, kuko ntago ushaka kumenya ngo nta gusambana utarabonye ugutereta, utarabonye ubigusaba. Ikizanyereka ko udasambana nuko uzambwira ngo nahuye n'ubinsaba sinabikora, aho ngaho uzaba waratsinze. Ntago ushaka kumenya ngo ntago ngo inzoga utarahura nazo ngo ziguhumure wumve ko utasubiyeyo. Dufite abantu rero bagenda basubira inyuma, basubira mu byo bavuyemo, kuko kubera iki? Ntago yihanganye. Niba umwana mu rugo hari igihe ananirwa kwihanganira iby'iwabo, akanayihanganira ubukene bw'iwabo, agashaka kujya hanze, ibyo babyita guhurumba. Aho ngaho niho usanga umuntu bicaga bavuga ngo sinzashaka umurokore kuko n'abakene, sinzashaka umupasiteri arakena, ndashaka umuntu ukize. Uriya mugabo ushatse, umushatsi uza afite iki? Yatandukanye n'umugore urenze umwe, atandukanye n'undi. Uzi ibyo uriya yaruvuyemo, uzi wowe ugiye guhura n'ibiki. Menye uko ruvuyemo niko uzagera ugahura na bya bindi. Ntago byigeze bipfa, ntabwo byasinzire, bizagusangana mu marembo, none usanga biri ku gitanda bishashe neza byoroshe bedikava. Haleluya. Ndakugira nkubwire ngo bamaso usenge kandi utegereze. Uwo mugabo unywa inzoga uzagenda uvuga ngo ntuzazinywa, uzazimupfundura nawe azaziguha. Erega nkubwire buryo mubana anywa inzoga nawe ubuzinywa, kuko ntago mushobora kuryamana utanywa inzoga ngo nawe ureke utazinywa, kuko muzahuzwa na byinshi bituma umwuka ukugeraho.
n'Imana nikureba ikubona uri umusinzi, wowe wamaze kugeraho urajya kwishyuza amasezerano. Reka nkubwire, nje kubwira ngo isuzume woneho mbere yuko uvuga ngo Imana ntisubiza, nawe umenye ko nawe ubwawe udahagaze neza. Haleluya. Samusoni ntabwo yigeze abwira fiyanse hagarara, arakomeza arigendera, akunda umukobwa we, arakomeza arigendera, akunda umufiyanse we, arakomeza, ariko ntiyamubwira ibigerageza ahuye nabyo. Shuti mwene data unteze amatwi, ndaje kukubwira ngo komera, komera, komera muri icyo kibazo, gihagararemo, usenga Imana, Imana izaguteturura. Ngo arangije ngo nyuma yongeye kugaruka ngo asubira hahandi. Haleluya. Asubiye hahandi ngo arakebereza aragenda. Uzi niba yaragiye gukebereza ngo asangayo ngo harimo mu irumbomo ngo ry'ubuki, harimo ubuki, harimo muri cya gihanga harimo ubuki. Nagira nkubwire ngo mu kigeragezo hajya havamo ibiryoshye, mu kigeragezo, mu kwihangana hajya bavamo umugisha, mu gutegereza hajya havamo umugisha. Haleluya. Havamo umugisha, havamo umugisha, kandi umugisha uvamo uraramba, umugisha uvamo habamo umugisha uryohereye nk'ubuki. Ngo arangije ararya ahereza ababyeyi be. Najya nkubwire ngo muri ibyo uri hucamo, Imana iragutegura kugira ngo uzakuremo umugisha, uzaha n'abandi, uzagusaguka ukageza no ku bandi. Ibigeragezo uri hucamo ni inyungu z'abana. Wowe uri igishoro cy'abandi, uri igishoro cy'abandi. Hari abicara kugira ngo babashe kukubonamo, bakubonemo. Iyo umuntu avuga arakira. Wowe rero emera ube nk'umunyu. Umunyu ngo iyo wakayutse ngo niki cyawuryoshya, iyo bakuvuga barakira, wowe ugakomera. Wowe rero ikindi gituma wongera kuryoha ni ukuba mu bihe byo gusenga. Iyo uri mu bihe byo gusenga, iyo uri mu bihe byo gutegereza, nta kintu na kimwe utageraho, nta n'icyo utacamo. Reka nanone dusome kuri iyi Zaburi ya 35 umurongo waho wa mbere aravuga ngo Uwiteka burana n'abamburanya, rwana n'abandwanya, enda ingabo nto n'inini uhagurukire kuntabara, kandi ushingure icumu mu ntagara, wimire abangenza, ubwire umutima wanjye uti nige gakiza kawe. Yesu ashimwe cyane. Nagira nkubwire ngo iga gusenga utuje, iga gusenga udasengesha amarangamutima, iga gusenga udasengeshejwe n'ibigeragezo, iga gusenga nudasenga uri mu munezero. Ibihe bibi uzageramo bizakwigisha gusenga. Nutiga gusenga uryamye, uzamenya gusenga uhagaze. Nutiga gusenga uri mu nzu yawe, uzasenga uri ku gasozi. Nutiga gusenga uri muri biro ukora akazi, uzasenga uri umushomeri kandi usenga amasengesho y'amatakirangoye. Ariko kwa gusenga utuje, Imana yo mu ijuru ibasha kukumva. Ahangaha nta kigeragezo na kimwe uri hucamo Imana itazi, irakizi, iranakibona rwose, ariko yiteguye gutabara, yiteguye gukiza muri ibyo ngibyo, yiteguye kurwanirira, yiteguye kuburana n'abakuburanya, yiteguye guhirika ibiguhirika. Haleluya. Niyo mpamvu nkuzaniye imbaraga, nkongereye imbaraga zo kwizera muri uyu mwaka 2020, kugira ngo we kwita ku byaguciye intege, we kwita ku byagushubije inyuma, we kwita ku byaguhiritse. Bababarire, twige kubabarira, kuko nubabarira nta kintu na kimwe utazageraho, kuko kubabarira bishoboza byose, kandi kubabarira nta muntu ushobora kubyishoboza. Ni Imana itanga imbaraga zo kubabarira, ariko ugomba kubabarira, kuko nutabarana ntabwo uzababarirwa, kuko hanze ahangaha abantu benshi biyambuye umwambaro, basigaye bambaye umwambaro w'ikinyoma. Umuntu murahura gutwara Bibiliya akakwereka ko ari umurokore, ibyo ntabwo bivuze ko ari ko murokore, kandi ijambo ry'Imana rivuga ngo tuzabarebera ku mbuto. Hoya, ashobora kuyitwara ariko ashaka guhirika muri rwa rwobo. Ariko bamaso, wowe nusenga, Imana izakurinda ibigoyi by'umugoyi, izakurinda abagutega, izashingura icumu mu ntagara kurwanire. Erega ibyo turwanira ni byinshi. Ese koko Imana ntiyakurwanira? Uyu mwaka ntiyakurwanira? Ubuse ntihari abantu bapfuye wowe ugeze upfa? Ese ntihari abantu bagiye mu bitaro wagiye mu bitaro? Wowe urareba ukabona ko ubukandagira bikemera ukumva ari ibisanzwe? Oya, ntago ari ibisanzwe, kuko Imana yacu iracyahari, Imana yacu iracyakorana nawe, kandi yiteguye kugira neza, ntugire ikibazo. Birashoboka ko abo wagiriye neza ari bo baguhemukiye, birashoboka ko n'umugabo mwashakanye yagutaye, birashoboka ko n'umugore yaguhemukiye, birashoboka ko bosi wawe yaguhemukiye, birashoboka ko umubyeyi wawe yaguhemukiye. Erega n'amarira
ababyeyi bacu bajya baturiza, ariko nta kibazo. Data niwe Mana, niwe mubyeyi wacu, niwe Data, niwe Mana, nk'uko uriya muririmbyi wa 68 mu ndirimbo z'agakiza bivuga, atubereye maso. Ntabwo aho data na mama batari, Data wa twese wo mu ijuru arahari. Niyo mpamvu Imana yacu yitwa Data wa twese, ntabwo ari Imana y'umuntu ku giti cye, ahubwo ni Imana isumba byose, ni Imana y'abantu bose. Kandi Imana y'abantu bose nta muntu n'umwe wayigiraho ubwiku, nta muntu wayigiraho ubwiku bwe, ahubwo twese iradusaranganya. Haleluya. Iyo nibutse ku Imana idukunda urukundo rwa rundi umuntu atigeze agukunda, numva nguwe neza. Nagira nkubwire ngo humura, birashoboka ko hari ijambo, niba ari ijambo ryiza ukeneye, nuko ugomba kwegera Imana. Imana izakubwira ijambo ryiza iry'abantu batakubwira. Ariko se umuntu yakubwira ijambo nawe ntaryigeze abwirwa? Yaravutse, ntabwo yigeze arerwa n'ababyeyi be, iwabo bamutaye akiri uruhinja. Ese uwo muntu araguha iki? Araguha iki? Mama wawe yaragutwise, akimara gutwita papa wawe aramwihakana ati iyo nda sijya uzi gutera inda jyenyine, ntabwo iyo nda ari yanjye. Uvukira muri ubwo buzima, ukura muri ubwo buzima. Ese uratekereza ko wowe uko wavutse wowe uzabyara azaba ameze gute? Rega tujye twita no kuri kavukire yacu, twite kuri kavukire yacu, ko kavukire yacu nayo ibasha gutambamira, igatambamira imibereho. Haleluya. Niyo mpamvu Gideyoni Imana imaze kumumagana, uko nabivuze, yabanje kubanza gutega amatwi, iramutoranya, aravuga ngo jyewe uvuka mu muryango wo kwa Manase ndi bucura. Yarirebaga, nyeka arisuzuma akareba, agasanga umuryango wabo uroroheje, uranakennye. Haba ngo nkanjye wankoresha ute? Ariko yari imubwiye ijambo ryiza, imwita ko ari umunyembaraga. Haleluya. Kandi iramubwira ngo azakora iby'ubutwara. Imana ntiyita ku byo uri gucamo, ntiyita ku uyu munsi uburara, ntiyita ku uyu munsi wambaye ubusa. Oya, twaraburaye we. Hari umunsi umwe nigeze kurara ubusa, ndabwirirwa, ndangije abana barandeba, buriya uragasonza, usonzane n'abana bawe, ntusonzane n'aba rubanda, kuko wa rubanda ntabona yuko wabuze ibyo uteka, ahubwo abona yuko wabimwimye kubw'ubushake bwawe. Turasonza, turaseka, turishima. Ariko ndangije barambwira ngo none uyu munsi ngo ntago turi bubyemere, ngo inzara yo mu gipasiteri ngo turayirambiwe. Ndavuga nta kibazo, n'Imana yacu iri buduhe ibyo kurya. Ndagenda ndapfukama, ndasenga Imana. Ariko twaje kubona ibyo kurya ku munota wa nyuma, dukora iby'ubuhanuzi. Ndagira nkubwire ngo icyo gihe cyanyigishaga kugira ngo nimbona umuntu ushonje, ntago ntegeze ko umuntu ansaba, ahubwo icyo mfite ngomba kumuha. Ntugategeze ko umuntu agusaba. Niba ushaka icyiza nawe ugitange, niba ushaka gufashwa nawe fasha, niba ushaka kubwirwa neza vuga neza. Rero ni ukuvuga ngo icyo wabayemo nicyo gituma kiguhuza n'abantu bo muri urwo rwego, kugira ngo kuko wahabanje ubashe kugira abo nawe ubwawe ufasha. Rero ni ukuvuga ngo kavukire yawe aho waciye hazagufasha kuhuruzwa n'abariho bahaca, kugira ngo bashe kubavana aho ngaho. Rero duhagara aha ngaha tukavuga, kuko ari aho Imana idukuye, duhagara tukavuga ibyo Imana ikoze. Niyo mpamvu mu byo ucamo bigusaba no kubanza gutegereza, ukumva ijwi ry'Imana, ukavuga se ibi bintu ndiho ncamo Imana ibirimo? Ese ibi bintu, kuko hari n'igihe Imana itubwira ngo iki kintu kijyemo, ariko tukanga tukirwanirira. Imana idutabare kandi tugiye neza. Niba wowe ubwawe warirwaniriye, Imana kubabarire, wongere usubire kufata rwo gusaba Imana imbabazi, kubabarire kubwo kwirwanirira. Akazi urimo warirwaniriye, urushaka urimo warirwaniriye, urubyaro wabyaye warirwaniriye. Imana idutabare, twuba ababyeyi b'umumaro. Muri uyu mwaka hari imfubyi z'abasaza, hari imfubyi z'abamama bakuru zikeneye ababyeyi. Dukeneye guhinduka ab'umumaro, dukeneye guhinduka ababyeyi kugira ngo abantu bahinduke. Ngewe iri jambo narisomye numva riranejeje, ndavuga reka nze kuri babwira namwe mubimenye. Ni ukuvuga ngo Samusoni akirana n'intare, ariko arayica, ariko ntiyabivuga, bigira ibanga rye. Umwaka turangije n'umwaka w'ishuri waruciyemo, ariko 2020 n'umwaka wo gusubizwa. N'umwaka nawe ubwawe ugiye gusubizwa, wowe waririye muri uyu mwaka 2019 na 2020 ugiye kuhahorezwa, nawe wishime nk'abandi. Kandi nsoza mvuga ngo wihangane. Reka nsoreze kuri iki cyanditswe kiri muri Nahumu ibice bya 2 ku murongo wawo wa 2, avuga ngo uvunagura azamuka imbere yawe, komera ku gihome, rinda inzira, kenyera ukomeze, iyongeremo imbaraga y'ubutwari. Ni ukuvuga ngo aya ni amagambo nguhaye kugira ngo agukomeze muri uyu mwaka dutangiye,
we gusigara ku bya kera ngo utinde ku bya kera. Umwanzi nta kindi aba ashaka kukudindiza, aba ashaka guhora kwibutsa ibitagenda byapfuye, akwereka ko hari ibyo wagomba kuba warageze utagezeho. Uracyafite ibyiringiro, uracyakomeye, uracyariho. Iyo umuntu ariho nta kintu na kimwe atageraho. Iyo afite Kristo ibintu byose arabishobora. Rero Kristo niwe udushoboza muri byose. Kandi iyo ugihumeka ni ukuvuga ngo aho abandi bageze wowe ubwawe hari aho ubona ukabona ko ari aho bageze, ariko wowe uzabarenga kuko isezerano ufite ritandukanye n'iry'abandi bafite. Rero iyongeremo imbaraga, wongere ukomeze, wubake inkike zawe zasenyutse, wongere uharane gukiranuka. Ni ukuri inshuti yanjye, reka ukiranuke, tube mu buzima bwo gukiranuka, bwo kwezwa, bwo guhindurirwa. Ni ukuri duhindurirwa muri Kristo, nawe ntabwo azatureka duseba. Iyo Kristo umwikomejeho ntabwo yakwemera kuseba. Iyo ugeze mu gihe cy'urubanza iraruburana. Hari umuntu uherutse kuza arambwira ati inzu yanjye bagiye kwiteza cyamunara. Ndangije kuko iyo nzu twajyaga tujya tukayisengeramo, yakiraga abantu b'Imana, twajyaga tuharira, twajya tuhanywera icyayi. Ndamubwira nti muzitezwa cyamunara ntabwo iyawe irimo, kubera ko nari mfite amagambo nishingikirijeho, ari byo nishingikirijeho. Aranje yambwiye ngo si koko ngo rega ngo ntago byabura ngo bazayiteza cyamunara. Ndamubwira reka dusenge. Ndagenda ndayitambagira, ndayizenguruka, ndahasengera, ndahatura, ndavuga ngo Mana, ese inzu yawe bajya bayiteza cyamunara? Inzu se bajya bayiteza cyamunara? Inzu se ibamo ideni? Ingoro yawe se ibamo ideni? Ntibuka ko wahicaye. Ndamubwira tuganira, Imana yo muganira irakumva. Ndabwira Mana, ibuka ko Yesu yari ari kwa Simoni, ntabwo inzu yari ifite umutekano, hose yari afite umutekano kuko abantu benshi baraje barakwegera basangira nawe bagubwa neza. Hari ahantu twajyaga tukaruhukira tugasenga. Nese uri bwemere ko bayiteze cyamunara? Bishobora ko bari buyiteze cyamunara, abantu bari buzemo baba badasenga, bazazana ibigirwamana byabo bagashyiramo. Ariko ibuka ko ahantu havugiwe Imana, twarahakuvugiye, twarasirimbye, twuzuye umwuka wera, twarahanuriye. Ndagenda ndayibutsa, ndazenguruka ndayibutsa, mbwira Imana. Ndaje ndamubwira nti ngewe nkoze icyo gomba gukora, ni kandi ndahamanya n'umutima wanjye hamwe na mwuka wera ko Imana itari bwemere ko bateza inzu yayo. Mu by'ukuri koko haciyeho igihe cya mbere, barangiye bamwandikira bavuga ko batakije, bahindura itariki. Muri uko guhindura itariki, Imana yarigwatirije, haje umuntu amubitsa amafaranga. Aramubwira ati mbikira aya mafaranga, ati jye nta kintu ndi buyakoreshe, ati buyambikiye. Amaze bayamuhaye, yaragiye yishyura banki. Amaze kwishyura banki, umwenda bawuvuyemo, inzu isigara gutyo. Arangije wa wundi nawe byabaye ngombwa ko yigurishiriza ku giti cye, kandi ayigurisha n'umuntu nawe, kandi nawe usenga. Arangije amwunguraho miliyoni 5. Arangije agenda agura ahandi. Ikintu cy'Imana ntabwo kiguhombera, ahubwo gihabwa agaciro kikakungukira. Rero ijambo ry'Imana ngo tuzakandagiza ibirenge tuzahahabwa, azababaye ahacu. Uyu mwaka ugiye gukandagiramo ibirenge, waturemo amagambo meza kandi azakugira umumaro. Waturire icyo uzaba cyo, icyo ushaka kuba cyo. Wowe urakizi, igihe ntago nkizi. Hari ibyo nakwaturaho, ariko wowe hari ibyo ubwawe wakuyaturaho. Rero komeza wiyongeremo imbaraga, ngongera ugire ibyiringiro, ngongera wizere. Nuwumva arawucogoye ubashe gutumira abantu bagufashe gusenga, dufatanye urugendo. Urakoze, Imana ibagire neza, kandi nzi neza ko amagambo tuganiriye ave kundi we mutima wanjye, kandi ndabakunda mu izina rya Yesu. Iyobokamana TV mwabyumvishe, umukozi w'Imana yatuganirije, atugejejeho ijambo ry'Imana. Reka dusoze tuvuga ngo Imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo y'abera, imuhereze umugisha cyane, kandi tumwifurize umwaka mushya muhire w'ibihumbi 2020, ngo Uwiteka Imana azamukoreshe iby'ubutwari kurusha ibyo yabakoresheje mbere. Muzahihinge mweze, muzahahe muronke, muzabyare mutunganirwe muri byose. Abanzi banyu bazabatere banyuze mu nzira imwe, batatanire mu nzira zirindwi, nk'uko ayo magambo tuyasanga mu Gutegeka kwa 2 ibice 28 ku murongo waho wa mbere, ugakomeza aho hepfo. Ni naryo jambo twifuriza n'abandi bantu bose bakurikira Iyobokamana TV. Mama, mwakoze kutuganiriza. Murakoze cyane, kandi namwe abadukurikiye, Imana ibamugisha. Turasoza dusenga, ariko kandi hari ushobora gushaka kubavugisha, n'ubundi mwakongera mugatanga nimero za telefone yanjye ni 0788 61 26 04 0788 26 04. Rero izo nizo nimero zanjye, nizo ziri kuri WhatsApp 82 61 26 04. Yego.
reka tubahe Imana dusenge tuyambaze. Imana yacu irashoboye, nanjye mbatureho umugisha. Data, mu izina rya Yesu, Imana igira neza, Imana ikomeye, ndasengeye ubu bwoko buteze amatwi iyi Iyobokamana TV, abari ku migabane yo hanze. Mwami Imana igira neza, uri Imana itanga umugisha ukawutanga mu mijyi no mu cyaro, uri Imana itanga imigisha ikayiha amahanga. Mu izina rya Yesu, buri muntu wese uteze aya matwi yumvise aya magambo, reka agende ahindurirwe amateka, ahindurirwe ubuzima muri uyu mwaka wa 2020. Ndatura ubuzima bushya kuri we, ndatura imibereho ihindutse kuri we, ndatura ubuzima buzira indwara mu izina rya Yesu. Abarwaye kanseri bakire, abarwaye diabete bakire, abarwaye sida bakire, indwara zarizo zose, impertation zikire, indwara y'ubukene igende mu izina rya Yesu, indwara yo gutabwa igende mu izina rya Yesu. Ndasengera ingo zatandukanye kongera kubakika mu izina rya Yesu. Ndasengera urubyiruko, Mwami Imana, kugira ngo urubere umuyobozi, urubere umubyeyi Mana, ubayobora hakwiriye mu izina rya Yesu. Uyu mwaka bawubonemo umugisha, uyu mwaka ntuzabe umwaka wo gupfusha mu izina rya Yesu. Hazabe kurama mu izina rya Yesu, umwe wese azabone gutabarwa guturutse imbere yawe. Uko bazapfukama Mwami wanjye bakwambaza, nawe uzabumve mu izina rya Yesu. Bazamura ibiganza, uzabategere ibiganza Mwami wanjye, babumbura akanwa bavuga, uzabategera amatwi. Uwiteka Nyiringabo, upfumbature ikiganza ubapfumbatize mu izina rya Yesu Kristo. Kandi Uwiteka Nyiringabo, niko nsengeye Abanyarwanda, nsengeye igihugu cyacu cy'u Rwanda gihabwa umugisha, waduhaye umugisha, kongeraho umugisha mu izina rya Yesu, kigendwe n'amahanga. Kandi Mwami Imana, Uwiteka Umunyarwanda wese ahabwa agaciro ahagera hose, aho azaba ari hose, yaba aho ari hose, yaba mu bihugu by'abazungu, azaba ari kumwe nawe mu izina rya Yesu. Imana y'amahoro, Imana igira neza, Imana yadukuye habi, Mana Uwiteka Nyiringabo, abo nibo nsenze kandi nibo nsabiye umugisha, kuko turi ubwoko bw'umugisha. Mana, tugera tuhabwe umugisha mu izina rya Yesu. Ntibadufate nk'abandi bose, ahubwo tuba umumaro. Mana, sengeye itorero muri rusange naryo, kugira ngo Mwami rizabe ry'umumaro, kandi uzatwongera abakizwa muri iki gihe. Mwami Imana, ubakure mu bato bwa Satani. Urakoze Nyiringabo Imana, niko nsengeye Iyobokamana TV, nayo Mwami ihe kwamamara, kandi uyikomeze ubagukire. Mwami Imana, umuyobozi wawe muhe kwaguka mu izina rya Yesu Kristo. Ndasengeye abavuga ubutumwa ahangaha, Uwiteka Nyiringabo, abakozi Imana batandukanye, Uwiteka Nyiringabo, uzabaha amavuta n'imbaraga. Kandi Uwiteka Nyiringabo Imana, ndabizi neza tugutegereje twihanganye ko tuzasarura. Ariko icyo nsaba Mwami Imana, kugira ngo uza gutwara itorero Kristo, natwe uzadutware mu izina rya Yesu. Amen.